Nshuti bavandimwe, ndabashuhuje mbifuriza icyumweru cyiza, igitondo cyiza, aho muherereye hose, haba muri Afurika, mu Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania, Congo. Mwese ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo, mbifuriza amahoro y'Imana. Imana ibagirire neza kandi Imana ibahe umugisha. Ntabwo twibagiwe rero abari mu bindi bihugu bitandukanye, haba muri Aziya, mu Bwongereza, mu Bufaransa, muri Amerika, muri Australia ndetse n'ahandi. Abana b'Imana aho dutataniye ni henshi ku isi, ariko turashimira Imana yuko ibana natwe umunsi ku wundi. Imana itugirire neza, yifuriza icyumweru cyiza rero. Muri kumwe na Businge Fred nk'ibisanzwe. Hari amagambo nifuje ko dusangira, numva ndi ku mutima ko twayasangira muri iki gitondo. Turaza kuyasanga muri Yeremiya, ni ibice 29 umurongo wa 11. Haravuga ngo erega nzi ibyo nibwira kubagirira, erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ko Uwiteka avuga. 12 kandi muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira, muzashaka mumbone, nimushaka n'umutima wanyu wose. Imana itugirire neza. Turagushimira Uwiteka Imana kuri iri jambo, turagushimira ko Mwuka Wera ahari kugira ngo adusobanure kandi aduhishurire ibiri mu ijambo ryawe, ndetse n'icyo rivugana n'imitima yacu. Urakoze Mwuka Wera w'Imana, kugiye kudusobanura no kuduhishurira ubwiru buri mu ijambo ryawe. Urakoze. Twebwe turi abantu ntitwabasha gusobanura neza uko bikwiye, ariko Mwuka Wera ni ubasha kuduhishurira byinshi kurushaho. Turagusabye kugira ngo uduhishurire, yang izina rye rikomeze guhabwa icyubahiro muri twe, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Nshuti bavandimwe, aya magambo ni amagambo meza twese tuzi, sinavuga ngo twese tuzi, ariko akenshi dukunda kuyumva. Ni amagambo akunda kuvugwa n'abakozi b'Imana iyo bavugana n'ubwoko bw'Imana burimo buraca mu bibazo runaka, bashaka kubakomeza. Nanjye nongeye kuyavuga, ariko nshobora kuza kuyavuga bitandukanye ho gatoya n'uko abandi bayakoresha. Aya magambo yabwirwaga Abisirayeli. Abisirayeli muri icyo gihe, ni igihe bari mu bunyage, Imana yarabatanze mu maboko ya Nebukadinezari, bajyanwa muri Egiputa aho bagombaga kumara imyaka 70 bari mu bunyage. Muri ubwo bunyage, Abisirayeli bari barateye Imana umugongo. Abisirayeli bari bakitumvira Imana, bituma Imana isa nk'aho ibatanze kugira ngo bongere bazamure amaso bayahanga Uwiteka. Muri icyo gihe bari mu bunyage, bahuye n'ibibazo byinshi. Iyo uri mu gihugu kitari kiwanyu, ukoreshwa byinshi. Abantu babaye mu buhungiro barabizi, nta gaciro ufite, nta jambo ufite. Hari n'igihe ukora ugakorera bene igihugu, nta jambo ufite, nta gaciro ufite, ibintu byose bigufataho ijambo. Niko Abisirayeli bari bameze muri icyo gihe bari mu bunyage. Muri icyo gihe ndajya ngo nkubwire ngo hari abahanuzi benshi bahanuraga ibyo imitima y'abantu yari irarikiye kumva, ariko Imana yo yari yarababwiye yuko bazamara imyaka 40. Ariko nyuma y'imyaka 2 abahanuzi batangira guhanura, ariko mu by'ukuri barabeshyaga. Reka nkubwire, hari benshi baza baguhanurira mu bihe urimo uratambukamo, mu bihe uhagazemo,
ariko ibyo ntabwo ari byo bisobanuye ko ubwo buhanuzi bwabo buzasohora mu gihe kitari icy'Imana. Haleluya. Ngo Erega inzi ibyo nibwira nzabagirira. Imana izi ibyo yibwira izakugirira. Ntabwo bivuze ko nubwo urimo uraca mu bihe bigoye, mu bihe bikakaye, mu bihe bigoranye, ntibivuze ko Imana itari kumwe nawe. Imana iri kumwe nawe, ariko ndagira ngo nkutangarize yuko Imana izi ibyo yibwira ku buzima bwawe. Imana yigeze ibwira Yesaya, iramubwira ngo nubwo waca mu muriro ntuzagutwika, nubwo waca mu mazi asuma ntazagutembana. Bishatse kuvuga iki? Ubwo buzima buvuze iki kuri wowe, nshuti yanjye? Amazi uzayacamo, umuriro uzawucamo, ariko ntacyo uzagutwara. Indwara uzazicamo, ariko ntacyo zizagutwara. Ibibazo uzabicamo, akarengane uzakanyuramo, ariko Imana izabana nawe. Imana izagushyigikira. Imana izagukomeza. Imana izakugirira neza. Nshuti yanjye, najya ngo nkutangarize ngo ubuzima bwose urimo uranyuramo, jya wibuka ko hari Imana iri kumwe nawe. We kumva ko Imana yaguteye umugongo, ariko Imana hari impamvu yemeye kuca muri uwo muriro. Ndibuka igihe kimwe Sedraka, Meshaki na Abedinego, Imana yemeye ko banyura mu muriro, barahambirwa kuko banze kuramya ikigirwamana, babajugunya mu itanura ry'umuriro, ariko Imana ishimwe ko basanze Imana ibiteguye iri mu muriro. Umwami arangije aravuga ngo ariko ngo ko nabonye dushukunyamo abantu batatu ngo nkaba mbona mu wa kane. Haleluya. Mu bibazo urimo uranyuramo, reka amaso yawe arebe Imana muri kumwe. Reka amaso yawe yongere guhweza abone ko hari Imana iri kumwe nawe. Mu bibazo urimo uranyuramo, mu muriro urimo uranyuramo, ntuzagutwika nshuti yanjye. Amazi urimo uracamo ntazagutembana. Dawidi ati nubwo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Hari Imana iri kumwe nawe mu bibazo urimo, mu burwayi urimo, mu ntambara urimo uranyuramo. Ndagutangariza ngo hari Imana iri kumwe nawe. Komera, umutima wawe nukomere, shikama, izere Imana, iringira Imana. Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira. Nubwo mwamvuyeho, nubwo mwanteye umugongo, nubwo mwaramije ibigirwamana, ariko njye hari umuga, hari icyo nzi njyewe nzabagirira. Ni amahoro, si ibibi. Imana ishimwe ko Imana itatwifuriza ibibi. Imana ishimwe ko itatugambiraho imigambi mibi, ahubwo Imana ishimwe ko itugambiraho imigambi myiza. Ndagutangarije muri iki gitondo ko Imana igufiteho umugambi mwiza. Mu byo urimo uranyuramo, mu byo urimo uracamo, mu buzima urimo bugoye, ntiwihebe. Ahubwo ndajya ngo ngutangaze ngo Imana iri kumwe nawe, kandi hari ibyiza ikugambiraho. Ngo ni amahoro, si ibibi. Haleluya. Kugira ngo mbare mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma. Imana ituye mu mutima. Reka nkubwire ko ibyo uzabona ushobora gutekereza ngo nejo cyangwa nejo bundi, ariko ntabwo uzi umugambi Imana ifite kuri wowe. We tuza, hanga amaso Imana. Imana ifite umugambi mwiza kuri wowe. Ushobora kubona abantu bose bagutaye, uri wenyine, ariko nturi wenyine, Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Ngo kandi muzanyambaza, muzagena munsenga, nanjye nzabumvira. Ushobora gusenga uyu munsi, umwaka ugashira, imyaka icumi igashira, imyaka makumyabiri igashira, ariko ntabwo bisobanura ko Imana itakumva. Ariko ntabwo amasengesho yawe nanone yahindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Imana irakumva. Muzashaka mumbone, ntimushaka n'umutima wanyu wose.
shuti reka nkubaze wowe usenga imana wari muraca mu bigoye wari wahwema kumva ijwi ry'imana wari wahwema kumva ihumure ry'imana mu buzima bwawe uraryumva ariko nubwo ubuzima nimo butarahinduka ntibisoneka imana itakumva irakumva ndetse iranagukomeza ikanakubwira ko iri kumwe nawe ntacyo bizagutwara uzabitambukamo imana irimo irakuremera ubuhamya bw'ejo intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo ibibazo urimo intambara urwana imana irimo irakuremera ubuhamya bwawe bw'ejo tekereza kuri aya magambo yongere kukurema mu mutima no kugukomeza imana iri kumwe nawe humura tuza hari umugambi mwiza imana ifite ku buzima bwawe imana itugirire neza imana iguhe umugisha kandi ukomezwe n'iri jambo wicike intege komera hagarana n'imana mu buzima urimo uranyuramo imana izabana nawe imana izagutsindishiriza imana ikugirire neza kwifurije icyumweru cyiza ukomere kandi ushikame Uwiteka ari kumwe nawe. Amen.